amazina ni Karangwa Prince, mvuka mu muryango w'abana 7, abahungu 2 n'abakobwa 5, handi umwana wa kabiri mfura n'umukobwa. Nize amashuri abanza, primaire, niga secondaire, niga na kaminuza ariko sindaneza ndacyari kwiga. Mu Remera niho mu rugo niho ngiye mbarizwa ariko si mu rugo, niyo mbarizwa ku mpamvu z'akazi n'impamvu z'amashuri. Mukunda gukora ubuzima busanzwe, ndumva guhora wishakamo ngewe nshaka n'ibyo gukora bitandukanye kugira ngo niteze imbere nk'abandi bose, ndumva ari byo. Primaire yo ni bisanzwe nize ikigo bita Caritas, secondaire nize ibijyanye na computer science, muri kaminuza ndikiga ibijyanye na travel tourism management, ubukerarugendo, ibintu nk'ibyo n'amahoteli. Akaba nabyo nkoramo ubu ngubu, ibyo nkoramo nkaba assistant manager. Ntabwo nigeze mbigira nk'inzozi cyangwa indoto, ariko muri nge narabikundaga ariko nkumva ko ntashobora kubikora. Sinzi muri agita kari ukwitinya ariko numvaga ntashobora kubikora, gusa nyuma nabyisanzemo kumva bihabanye n'ibyo nize nta hantu bihuriye. Nabyisanzemo nkuko nabyumvagamo muri nge nkumva mbizi nabishobora, nza kugira inshuti yanjye ibinjyanamo gukina, ngisangamo bambwira ko abantu bishoboye, komereza aho ngaho. Ubundi umuntu agira inzozi zitandukanye, ariko njyewe inzozi zanjye ntago zari ukuba nakina sinema cyangwa nkore muri hoteli cyangwa nkore hehe, no. Inzozi zanjye zari ukwiga ibijyanye na networking, ko ndumva njya mu wa 4 secondaire ntangiye computer science, ni ibintu nakundaga numva bindimo ko namuntu abimitiyemo. Numva akazi kanjye ari gukora n'amakomputer gusa, networking, maintenance, ibintu nk'ibyo. So ariko ubu byanze bikunze ubuzima ndimo bufite icyerekezo, mfite n'inzozi zanjye. Inzozi zanjye ubundi dushyize ku murongo, gahunda yanjye ndihurwa n'ikintu cyo kwikorera ku giti cyanjye, mbega nkagira ibintu nkora byinshi mu gihe gito, ariko nkagira umwanya munini nzakora kuri njyewe nikorera, mbega ntafite abantu nkorera nanjye nikorera ku giti cyanjye. Ibijyanye no gukora rero numva nakora ibijyanye na sinema, nayikora nkaba nk'umudirector, ko mbona abadirector beza dufite muri kino gihugu, nkaba filmmaker. Ariko ubu ibijyanye n'ibijyanye no gukora mu mahoteli n'ubukerarugendo niyo gahunda yanjye, kuko njye niga muri university. Ntago navuga ko ari ibintu ntwara umwanya munini nubwo atari muto cyane, gusa ndabihuza kuko byose ndabikunda kandi bimfitiye inyungu, biranyinjiriza ku giti cyanjye. So rero ndabimanaginga, nkavuga ngo ejo mfite akazi ngomba kujya mu kazi bisanzwe, umunsi ukurikiyeho nkaba mfite off, nkaba ngomba kuvuga ko uyu munsi naho hari sinema, ngomba gukora ibintu byose bagomba kunsaba, nka revisinga ayo ma script baba bamaye, ama actions uko bigomba kumera. Nge ntago bingora kuba nabihuza, ntago bingora kuko byose ndabikunda, kandi umwanya wabyo ntago kuri nge ntago upfa ubusa, ko mbibonamo inyungu n'umusaruro uhagije kuri ngewe. Iyo ndi mu rugo busanzwe, byuka mu gitondo yo nkabije ni saa 4, nimba hari nta muntu hari wenda kugira ngo nagure breakfast, nkayitegurira, nkayifata. Hari ibyo gukora by'amasuku, kumesa, gukora amasuku mu cyumba cyanjye, byose nkaba nabitunganya. Ntago bintwara igihe kinini, kuko ntago umuntu ajya gukora gahunda twa buri munsi iyo nta kazi afite, kuko iyo afite akazi akenshi aba ari busy. Cyangwa se ndema nzi neza ko wenda nk'umunsi uzakurikiraho mfite nka scene ngomba kujya gukina, nkafata script nkaba nayirevisinga neza kugira ngo nazata umwanya munini kuri scene, ibintu bisa nk'aho byanze nkabinyuramo nyine umwanya munini, ko nta kintu mba ndi kwica, mbega nkabisubiramo, ibintu bikagenda neza. Umunsi wanjye saa 6 nkafata lunch, mfite umuntu wo gusura nkamusura, nta kintu kiba kirenze. So aho bitandukana n'umunsi w'akazi nuko mbyuka saa 2 nkitegura, kubera kenshi nkora nyuma ya saa 6, niyo shift yanjye nyuma ya saa 6. So iyo ndibukore mu gitondo rero, mbyuka saa 12:40, nkakora akadushe, namara gukora dushe nkahita ntera ipasi, ubwo saa 2 bamaze gufata byose, mamaze kuva mu rugo mvuga ngo ngiye ku kazi. So ubwo yongeze mu kazi, abari akazi bisanzwe, tumva nta bindi kuri ibyo ngibyo. Ubu ngubu hari abantu byatunguye kubona ko nkina ziriya role zitandukanye, ubona ko nta ahantu henshi mba nkina nsa nkaho ndi serieux, ndi calme. Ahantu henshi ntabwo ari abinzo basika, ndi umuntu ukunda guhora nisabanira, nisekera, bega nta kibazo ngere ko harabigaragara ko mba ndakaye, mfite imijinya byatari.
abantu rero benshi comments nyinshi ndazibona yaba kuri YouTube ndazisoma, kuri Instagram feedback menshi ndabona, even na WhatsApp abantu benshi tuvugana barabimbwira ko mbikora neza, ntago bari bazi ko nyine biriya bintu nabishobora, ntago ari impano bari banzimo kuva kera. But right now ndi kubikora nk'umwuga, nk'akazi nyine gasanzwe ko wajya kudepoza ntabwo akazi ko ntago biri ari ibintu ugenda ngo uvuge ngo ndabizi ngo ugende uhite winjira mu happy, ni ibintu babanza korera ko kuko ufite ubwo bushobozi bwo kuba wakina ibyo bintu bashaka gukina nimba uko wabishobora. So rero feedback ari nziza kuko byose bisa nkaho bambwira ko ibintu nkora mbizi, wagira ni professional kandi ni ubwa mbere mbikinnye pe, niyo film ya mbere ngaragayemo, ariko ibintu bigaragara ko mbizi kandi biranyankwaje cyane kuko bituma numva ko ntabwo mbega sinshika nigeze kuba nava kuri icyo kintu. Still ndacyari muri iyo cinema, biranagoye ko wayinkora n'ubu ngubu. Yeah. Greed. Mara nkubuza gukoresha izina Kayita nkora mu gihe uko service. Ariko ntujya wumva. Ari no kwa bimbujije. Ariko urabizi ko iyo byanze ari wenza kubera. Cyose cyo rero ntujya wumva. Byo kusa rya mbere ugira. Kuko yizo kubasha kunyumva. Wazajya ubaho mwanzuro nafashe. Nakubwiye inshuro nyinshi ko nashaka gusubira muri ibibazo byanyu. Njye imyaka nabikozemo irahagije. Ntabwo nabivuzeho kare, ariko ntabwo ari urugendo ruba rukomeye ntabwo rwari rworoshye kuko niyo film ya mbere nagaragamo yitwa The Secret, iba kuri channel yitwa Top Line TV. Nayigaragaramo muri season ya 2 kuva kuri episode ya 14. Ni movie njye narayikurikiranye kuva yatangiriye, nkabona amashusho yayo, aba directors kabona bari ibintu bakora barabizi, amashusho isa neza, script iri ku murongo. Uko nayigiyemo rero hari umushuti wanjye mbega yayipostinga buri munsi nkabibona, nkamusaba ko atazajya mbega reka mbitegereza ajya yita nkubita link nge nirebere kubera amatsiko yabaga kenshi yanyishe. Nza kumusaba ndi kujokinga ko nimba nta kibazo nagaragara muri iyo filme, tuvuga ari nka blague, ariko we yarisa bikomeza bigira serie ku buryo yanatanze dokima zanjye nzite dokima uko yarantanze yose ko yaranze. Urumva hari umuntu wakeneye umeze gutyo ushobora kuba yakina gutyo, ntabwo byatinze barampamagaye cyo muri casting, baransuzuma babona nta kibazo, ibintu byose ndabishoboye. Bitantangira kugaragara muri iyo film yitwa The Secret. Ntabwo abantu bafata ibintu kimwe, kandi uko nayifataga mbere ntarabyinjiramo bitandukanye no kumva ifata amaze kubigeramo. Kubera ko mbere hari ukuntu ubona umuntu ukabona umuntu mbega nta kintu ahinduka ku buzima bwe bitewe n'uko mubona ubuzima bwa buri munsi, cyangwa n'uko mubona muri muvuko n'abagaragara ubona nyine nta kintu yakwigezaho. Ariko reka mbivuge nk'umuntu ngewe birimo ubu ngubu, ni ikintu cyakubakira ubuzima kikakuvana ahantu kikakujyana ahandi. Kubera ko urugero naguha rwumvikana, simaze igihe kinini muri sinema nyarwanda pe, ni gito cyane gishoboka, ariko namaze kubona ko ibi bintu byagutunga ukabaho ubuzima bwiza nta kibazo ufite, nta kintu ubura. Ikiza kinarushijeho nuko ushaka kwifatanya n'akandi kazi ufite tuzi tubiri, kari akaba akazi kamwe kunyura ukora n'akandi kurana nta na kimwe kibogamiye ikindi cyangwa kibangamira ikindi, bikagutunga nyine neza, uri umuntu ugaragara neza kuko nk'umuntu ufite akazi kandi gasa neza. Nkijya kuri set bwa mbere jewe nyine ukuntu numvaga ibintu mu mutwe wanjye bitandukanye n'ibintu uba ugiye gukora aho hantu, cyangwa uburyo usoma script ukavuga ati ngomba kubigenza gutyo, bitandukanye n'ibyo usoma mu gihe uri gusoma ibintu utumva neza cyangwa ugiye gukora bwa mbere. Kuri set ya mbere nakoze inshuro zirenga nk'eshatu ku kantu gato cyane cyangwa enye, kubera ko was my first time, byarangoye kabisa. Ariko uko umuntu agenda bisubiramo niko ugenda bizamo nyine bikarangira ibintu byose bisa nkaho bibaye ibyawe, ukabimenyera bikaba ibintu bisanzwe ku buryo niba baguhaye script urayisoma ugahita umenya ngo ngahanga ndabikora gutya, hano bashaka ko mbigenza gutya, mbega bitaba nk'ibintu bisanzwe. Ariko umunsi wa mbere ho ntabwo ari blague, ubugoye ko ugiye kubona ibintu wowe utekereza ugiye gukora ikintu bitandukanye n'icyo waje utekereza muri wowe. Nimba nibuka neza kuri scene yaba yarangoye, nayo nyine numva yangoye, ni scene nagaragayemo muri episode ya 14 nimba ntibeshye, ni 14 I think.
ahantu mba ndi gukinana mu masaranda ashaka ko mukorera diru ngiye mubwira ko ibyo bintu ntakibikunda ntagishaka kubijyamo byarangiye ndi mu kiruhuko cyanjye mbega naruhutse nabivuyemo iyo sene yarangoye kubera ko niyo sene yari ndende cyane yari ndende kabisa bishoboka noneho kandi ari mu magambo arimo ibintu mbega yari amagambo yari mu ubwenge bwinshi kandi yarangoye kuvuga ngo ngingo hari ahantu mvuga ngo nimukorere diri imwe nkumbwira ngo ngiye dushaka nkora ngo hamagara nimba ari Museveni ni umuntu w'umugani tuvuga nshaka tumiyo diri ariko nyine no hantu hangoye cyane arahageze kabisa nanjye umva ntabwo byari niba byoroshye abantu b'inshuti zanjye cyangwa se umuryango wanjye muri rusange bo ibyo bintu babyakiriye neza kuko urumva icyambere ntabwo baba bashaka ko wenda mbyite nk'umwana wabo kuko ndi umwana wabo ku buryo bavuga ngo uri muri ibi bintu bidafite inyungu ushaka kwangiriza ubuzima njyewe nabahaye ko ibintu biba bimeze mbabwira ko ari ikintu kiba gitunze umuntu kuko n'ugikora kiramutunze mbega bampa uburenganzira bwanjye kandi no kuva kera niko bimeze njye barandika nyine bakora ibintu babona ko bifitiye inyungu apana ibintu ushaka kunyangiza so inshuti zanjye zo rero zo ikintu cyinshi bambwira nuko babona ko nyine bambaza niba hari igihe cyose nzakina nka ndi umuntu utuje wisekera apana uko ubona amaseti yose maze gukora cyangwa amasene maze gukina yose mba meze nk'umuntu uri seriye uraka ariko ushaka kugira ikintu ahindukamo runaka so bambaza nimba koko hari igihe kizagera nkaba naseka nyine nkaba ndumusanzura nyine ngaragara nk'umuntu wishimye apana gora ngaragara muri ya shusho nawe ubundi nta kintu cyinshi intege ndabona nta bintu so nimba inshuti zanjye zonyine ubwazo zimbwira ngo courage ibintu nta bikufitiye umumaro courage ababyeyi barabinyemereye ndumva nta wundi muntu waza imbere yanjye nyaca intege ikindi nuko nanjye ubwanjye ni ibintu ndi gukora nkunze nishimiye so nta bintu binshi intege ndabona muri make ntabwo filime yahagaze ahubwo nuko kugira kuko urugero nk'amatsiko bafite bitewe n'ukuntu season ya 2 yarangiye natwe ubwacu nyine tuba dufite so turi gutegura season ya 3 kandi urebye season ya 1 ukuntu yagaragaye bitandukanye na season ya 2 harimo itandukaniro rigaragara pe so rero tuba tugira ngo tugaragaze ndibuze na season ya 3 igaragaza itandukaniro na season ya 2 so nibyo turimo rero turi gushutinga season ya 3 kuko hari ikintu kigeze kubaho tukabaha episode ugasanga hari umunsi ukurikiyeho bitewe nuko babizi kuko kwa 4 no kwa 1 kwa 4 babonye episode bakabona kwa 1 nk'umufana ntabwo bimushimisha ko bafashe umwanya bakicara akavuga ngo iyi filimi isohoka kwa 2 no kwa 4 ntigomba kuncika rero utayimuhaye hari ikintu umwangirije muri uko baguhaye umwanya we ariko wowe umwanya we utesheje agaciro so ikintu turi kurwanya kugira ngo kwa 1 no kwa 4 nk'uko bizwi saa 10 kuri Top Line TV nka channel dukoreraho The Secret movie igomba kuzajya ibiriho nta munsi uhagaze kugeza season ya 3 yose irangiye so rero wumva turi kwirwanya ko dushaka gushutinga movie zose mbega ama episode yose akarangira ariko ntago biri butinde nta gihe kinini rwose bifite pe iminsi mike ishoboka cyane mutangira kubona ama episode yanyu bitarambiranye kandi mukomeze mwihangane kugira ngo iyo umuntu amaze gusa nkaho wenda hari ukuntu yigiye hejuru hari ukuntu kariyeri ishobora kugenda irangira gake kandi uko umuntu akarangira kuko twese hano turabibona mu bantu tuzi batangiye sinema kera bakaba batakigaragara kandi biranagaragara kuko barahari njye rero nk'impamvu nyamukuru mbona ishobora kuba yatera icyo kintu hari igihe ukora ikintu nta nyungu kigufitiye cyangwa se nawe ubwawe utagikunze bigatuma ushobora kuba wava ahangaho ukajya ahandi hantu bitewe n'ibyo ugiye gushaka utari kubona ahandi bikakwicara kariyeri muri ubwo buryo njyewe right now ndacyari mushya muri ino sinema nyarwanda ahantu ndi njye nta kibazo mfite pe ndahishimiye amasezerano twatwaragiranye barayubahiriza bega nta kibazo ngira hagati yanjye nabo ko tupfanye amasezerano avuga ngo ibi bigomba kugenda gutya ibi bikagenda gutya ku ruhande rwabo no ku ruhande rwanjye ntagire umuntu ubangamira undi ubu rero ntabwo ngiye nemeza ko uko nazamuka kose nawe kariyeri yanjye yahita ipfa gupfa biragoye ko kariyeri yanjye yahita ipfa kuko ndi mu maboko meza mbega ndi mu maboko meza ntago amaboko meza ndimo ni amaboko ashobora kunyumva nanjye nkayumva nkayaha ibyo ansaba nanjye akamereza ibyo nisaba tugakorana muri ubwo buryo rero buzira umuze tukabana neza nta kindi kibazo ndumva kariyeri yanjye ntago izapfa gupfa gutyo
inama nagira umuntu upfa gukoresha izina ry'ahandi hantu ari naho bituruka kwangirika k'umuntu. Izina ni ikintu kiba gikomeye, ubundi umuntu ubwe yiyubaka kubera izina rye. Izina rirubakwa n'umuntu akagera nyine akubakwa, mbega umuntu agahora n'irya zina bikaba ikintu kimwe. Bo rero inama namugira, nimba uri umuntu uzi neza ko ufite impano, ufite tala yawe, wumva ushaka ko izakubyarira umusaruro, izakugirira akamaro ahazaza hawe n'abazagukomokaho, ukagira n'ikintu kinini usiga mu rubyiruko rw'iki gihe ruri kugaragara muri sinema ruri kuzamuka, ni ukuba wagerageza kugaragara nk'umuntu koko ufite iryo zina rikomeye, kugira ngo wa mwana uri guturuka inyuma uzamuka atazavuga ngo urugero nkunda Prince ngo ariko wenda namara kwigira hejuru nkajya mu bindi bintu bidasa neza, bigatuma nawe wa mwana we ashobora kuba yagira ibitekerezo bitari byiza muri we. So icyiza rero nuko nimba ufite impano yo kuba wakina filime, uri umu actress mwiza cyangwa uri umuntu actinga neza, focusinga kuri icyo kintu kandi ntumve ko kujya hano ari byo bintu bishobora kuba byatuma utera imbere cyane. No, nta role ntakina, ariko sinakina role yiyegamura kuri leta cyangwa yivana kuri leta, ishobora kuba yagaragaza ko wenda nshyigikiye ibintu bitari byiza, gucuruza ibiyobyabwenge, gusambanya abana batoya, izo rero ntabwo nazikina. Impano nawe mfite yindi wenda ni akandi gaparti nkora ku ruhande kanjye. Urabona nk'umupira nambaye, uyu ni Chris Brown, mba narashyize mu ishusho imeze nk'iya katuni, ni njye ubyikorera ku giti cyanjye. Ushobora kuba wumva wenda ufite amaniverselle, ushaka imipira iri sangri ifite ari ikintu na kimwe mbega ya original, itari ikintu na kimwe, ushaka wenda amaniverselle y'abana, kwandikaho ibintu byose wifuza, gushyiraho amafoto mushaka, byose ndabikora. Ushaka kugira ngo ubibone neza cyangwa ushaka kugira wenda ikintu mbaza, wajya kuri Instagram yanjye ni Prince -- cyangwa Prince___250 niyo Instagram yanjye. Kuri iyo parti yo gushima, ndashima Click Image nk'abantu baba bahagarariye ari amashusho yose muba mubona baba bari inyuma mbega kugira ngo mubone rashusho isa neza kuri iyo baba bari inyuma. Click Image mbona nubwo dukora ibijyanye n'amafilime gusa, ubukwe, blood showers, anniversaire, mbega ikintu cyose gisaba video, amafoto, Click Image baba bahari. Ukunda ririya shusho wambaza waca kuri Topline TV, nimero ziba ziriho. Nkomeje gushima, ndashima team yose ya The Secret, mere kuri director Eric, Yves Creator, cameraman Eric, Lionel Billy, bose nta n'umwe nsize kuko baba bagize uruhare kugira ngo mubone iriya episode imwe cyangwa ebyiri, baba babigizemo uruhare. Nshimira n'ahantu ahenshi dukorera ku ma place yacu, ahantu mubona tuba dukinira hasa neza. Nabo ndabashimiye, ndumva ari ibyo. Inama nagira abantu, mbere na mbere nza gushimira abafana ba The Secret aho muri hose rwose, yaba mu nce zitandukanye z'igihugu, hanze y'u Rwanda. Dukomeje kubashimira bitewe n'imbaraga mutugaragariza, ubushake, urukundo, comment zanyu turazibona. Buriya ziriya comments ziradufasha cyane. So inama nagira abantu, kaduhere wenda ku rubyiruko rwumva rufite impano yo kuba rwakina sinema nyarwanda cyangwa rwagaragara muri sinema nyarwanda, wikwitinya ngo wumve ko hari umuntu uzaza kukubwira ngo oya ntabwo ibi bikubereye, ngo uberewe n'iki. Icyiza muragendana kandi ikikurimo naho wagishyira. Icyiza burya gana iya mbere uvuge ati se nk'ubimenyesha ababyeyi kugira ngo batazagufata mu yindi kantu itari nziza, n'umubyeyi akumva yumve ko atari ibintu bibugiyemo, kuko filime ni ikintu ushobora kubakira ubuzima kikakuvana cyakujyana n'uko nabivuze mbere. Yumve ko utagiye mu buraya, utagiye mu bucuruzi ibimogi, utagiye mbega kujagaraza abantu, ahubwo ugiye gushaka ubuzima kugira ngo ugaragaze iyo mpano yawe, uyereke abantu bose muri rusange. Mbawe inama rero nabagira, itinyuke wowe wumve ko ibintu ugiye gukora ubikunze, ubishaka, apana kumva ngo ndashaka amafaranga ngiye gukina filime. No, kora ikintu wumva ugikunze, ugishaka, kandi ibintu byose birashoboka.